Haleluya, haleluya. Twongeye gushima Imana kubw'uyu mwanya mbonye kugira ngo tuganire nanone ku ijambo ry'Imana, amagambo ijambo ry'Imana ridufasha kuba mu muryango w'Imana. Tugiye kuganira noneho ku mwana uri kumwe na se, twumva uko bigenda. Reka dufatanye ijambo dusanga muri Luka igice cya 11 umurongo wa 13, uvuga ngo: "None se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, So wo mu ijuru ntazarushaho rwose kuba Umwuka Wera abamumusabye?" Amen. Hano kenshi tujya tugira igihe tugatemberana n'abana bacu, tukajya mu isoko, akanyura ku nkweto ati: "Papa," ati: "ndashaka iki, mama, ndashaka iki, ndashaka inkweto." Mwagera imbere mwabona igikinisho, ati: "Papa, mama, ndashaka iki, Yagera ku igare ati: "Iki ndagifashe." Nguko uko umwana rero agenda akora iyo ari kumwe n'ababyeyi be, arisanzura, akora nyine nk'umwana uri kumwe n'ababyeyi be, icyo ashatse akavuga ati: "Iki ndagishaka." Kuko rero nabo baba bamufashe bakajyana, ni ukuvuga ngo hari icyo baba biteguye kuza kumugurira iki n'iki. Ntabwo ibintu byose umwana yashaka wabimuha, ntabwo n'ibitari ngombwa ngo umugurire. Nk'igikinisho yenda wakimugurira wanabiteguye, byaba ari byiza, ariko niba wamufashe akenshi hari ibyo ushobora kugura utari wateguye. Natwe rero iyo turi imbere y'Imana twagombye kumera nk'uwo mwana, iyo dusenga tukabwira Imana ibyo dukeneye. Iki n'iki uragikeneye, aho kugira ngo ujye kwiganyira, ukayibwira ko ugikeneye, kugishaka, kugira ngo ushobore kugikoresha mu murimo wayo, kuko uri mukuru. Ariko rero ntibikubuze kuba umwana imbere y'Imana, imbere ya Data wacu. Haleluya. Uwiteka yumva buri gihe iyo dusenze, yumva ibyo tuvuga byose, ariko cyane cyane akita ku masengesho y'abamwizera kandi akayasubiza. Haleluya. Gusenga kwiza rero gukurikiza uko ijambo ry'Imana ribitwigisha. Ni byiza ko niba dusenga tubwira Imana yacu, tugomba kuvuga nk'uko ijambo ry'Imana biritwigisha. Nk'uko nawe ubwira umwana uti: "Iki wigisaba, saba iki, ndaguha iki ngiki," ukamugira inama. Bibiliya natwe itugira inama ukuntu tugomba gusaba Data kugira ngo isengesho ryacu iryumve. Ijambo rero twabonye uyu munsi batubwira ngo ubwo tuzi guha abana bacu ibintu byiza kandi turi babi, ubwo tuzi guha umwana wacu ibyiza kandi turi babi, Imana ikiranuka ntizaduha Umwuka Wera nitumumusaba? Ese ujya usaba Umwuka Wera? Umwuka Wera ni Imana. Umwuka Wera aza gutura muri wowe iyo wihannye ibyaha, iyo wihannye ibyaha ukakira Umwami Yesu, ukakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza wawe, Umwuka Wera aza gutura muri wowe. Iyo rero atuye muri wowe, uba ugendana n'Imana, kuko umubiri wacu ni urusengero rw'Imana. Haleluya. Imana rero ifite Umwuka Wera. Iyo usabye Umwuka Wera, ngo se ngo yabura ite kumuduha? Ngo So wo mu ijuru ntazarushaho rwose guha Umwuka Wera abamumusabye? Ese ujya usaba Umwuka Wera kugira ngo akuyobore, kugira ngo ugendane nawe? Twagombye rero gusengera Umwuka Wera, kuko Imana ikiranuka ishaka ko yaduha Umwuka Wera kugira ngo tubane nawe. Imuduha kandi ari uko twihana ibyaha. Tugomba rero gusengera guhabwa Umwuka Wera, bityo tukagendana n'Imana muri twebwe, tugakorana nayo, tukabana nayo, ikatuyobora, ikanaturinda. Kandi uko ubana n'Imana nyine, amaherezo uba akanwa k'Imana. Haleluya. Kuko ikwigisha kuvuga neza, ikwigisha kubana n'abandi neza. Ibyo byose rero bikaba bishaka ko Dusaba Imana ikintu kizima, impano nziza, impano yo guhabwa Umwuka Wera, guhabwa Imana ikaba muri twebwe, tukaba urusengero rwayo. Imana ibahe amahoro rero kandi bagirire neza. Tumenye gusaba Imana iby'ingenzi mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.